Mubwire. Abareyo bavuze bati Urindira, Bibiliya Ndobo, hari ngo utuntu ushaka gushyiraho nyuma? ngo Bible yatsinze umukino, barazana kantike, igitabo cy'indirimbo. Rayon Sports turi muri gahunda yo kwisubiza ibyacu. N'uwo bita Pep Guardiola abanaga n'abakinnyi rimwe na rimwe atanaseka nabo, ariko akabwira ati ngukeneye Amahane intsinzi. wari ufite kuri match ya APR yagumane. Yagumane. Yongera abe sérieux cyane kurushaho. Mfatira uwo bita Kamara, mukeneye muri iyi défense, ajya aryamira Aimable, ushakire espace uwo bita Onana n'uwo bita Heritier Ruvumbu Nzinga. Ubwo Maripangu azaba ari he? Maxwell azaba ari he ku rundi ruhande? Ntasabwa gutsinda. Ah, ba, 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 nta kuri Reka kurimo. nkubwize ukuri, Jeanne Paul. Abafana ba Gasogi nawe barambwiye, turababaje. Bakumiriye nabi. Abafana ba Gasogi bavuga ati axe ya Rayon Sport babonye kuri match ya APR Uwitwa, ariko ngo witwaye ntabwo neza. Maxwell Jume ku biragoye ko bamushobora. Uyu yitwa- Mitima ari mu bihe Mitima ngo byiza. witwaye neza kuri iriya match. Mitima ari mu bihe byiza. Ariko nta ibihe byiza byose yabamo Maxwell Njumeku. Afite ibitego Ntabwo ari 8. wenyine agize 8, yego, ariko kandi wibuke ko n'aba Blessing baracyari aho barakomanga. Oya, ndinda Abakinnyi Blessing. barahari, ibyo byihorereye. Oya, Bireke. ndinda Blessing. Ibyo bireke. Wowe nakubwiye ngo iriya ni match izaba ikomeye, mwatangiye mubikora neza. Gasogi kizwi. Muvuga ikintu cyitwa ko bazana arbitrage nziza, hanyuma tukareba match nziza. Abafana ba Rayon Sport mwambwiye ikintu gikomeye. Ibintu byo kwinjira, ibiciro bari babishyiraho. Cyane, ni 3000 ahasigaye hose. Ahasigaye hose ubwo ni N'ahasigaye hose nyine. Aha. Ahasigaye n'ahasigaye hose ni 5000. Abaredisi baraborohereje. Kandi muri za escalier Karabaye. hari icyo niki Ikipe kitabaye? itsinzwe mbere. Hari umuvandimwe wo muri Uretse se gato, uretse gato. Umuvandimwe wo muri wayirebye kuva muri za 80 Rayon yanyandikiye mu itsinze. gitondo, arambwira ati ujya ugira inama Kenisi. Ndamubwira nti si kenshi, ariko bijya biba. Turaganira. Turaganira rwose. Wamubwiye match akayishyira kuri 500, ndamubwira nti Impamvu yo guhenda Abanyarwanda. Namubwiye impamvu na Kenisi ubwe yanyibwiriye, ambwira ati ikipe zombi ziba zisanzwe abafana bazo ntabwo ari abo gukubitwa ikinubi muri nyiramivumbi kuri match imwe. Baba basanzwe basapotinga umushinga w'umupira w'amaguru, bakurebera match zose, wibakumira kuri match rero imwe kapitali. Hanyuma rero ngabo iminota iri kugenda, sibyo? Iminota iri kugenda, ariko Ariko uretse gato manze kubwira ikintu kimwe. Nari ngiye kubwira ku by'amatike. Ku by'amatike, reka nkubwire akagingo kanjye. Gushyira itike kuri 300 Ahasigaye hose. Kuri 300 ahasigaye hose, Gasogi yishyize mu bibazo. Nta bibazo yishyize mu bibazo. Umuturage induru azaba afite Ariko hariya. induru y'umuturage, umuntu wo muri Gasogi Karabaye. atamenyereye ni iyi. Gasogi yakiniye kuri Stade Amahoro. Abo bareba uri kuvuga, Stade Amahoro yakubise yuzuye. Birasaba Ntabwo Rayon ko Sport yigeze itsinda Gasogi. mu Murabyibuka? Bugesera umenya bamwe barajya bajya guhagarara harya hakurya. Rayon yari yujuje Amwe stade. atari aho kwicara. Cyane cyane kuri uriya musozi. Bara ku musozi niho bamwe Umusozi bajya niho kwicara bari buze kugira ngo kuba. batangatange stade yose. 3 ari hakurya, nibyo byiza Barajya cyane. batangatanga Hari stade yose, ikibuga hari barakizinga. Ni heza. Angahe 300 ahandi twagiye? Ahasigaye muri escalier mu mpande ebyiri za VIP, ukuntu stade iteye y'i Bugesera, Ndabibona. 5000 yonyine. 5000 niyo aho ngaho, nibyo. Hanyuma rero muri VIP na Ahatwikiriye. VIP birafatanye, ni ahatwikiriye, harimo za ntebe z'ubururu n'iz'umukara. Hariya hose itike ni imwe, ni 20,000 yonyine, harimo intebe ntoya. Ubwo muri iyo 20 uba ufite iyo tike ni wowe wemerewe no kwinjira muri parikingi. Ntabwo ari umuntu waguze itike ya 300 ngo aze kandi kujya kurwanira parikingi n'umuntu wo muri 20. Ko bikomeye. 20, umuryango wabo ukaba hepfo. Akagingo ni kazima. Sibyo? Arakomeye cyane. Abinjira mu Aho muryango wo ndabyemeye. hepfo Ibyo bintu bafite ndabyemeye. imodoka n'itike ya 20. Ibyo ndabyemeye. Birumvikana ko hari n'izindi serivisi ziba None se- zibagenewe. None se indirimbo z'abafana za Rayon urazizi mu mutwe? Z'abafana ba Rayon nyine Izo bita ngo zikoresha iki? Za Murera. Nta Murera, ntayo. Ngo iyo Rayon N'Abasogi Sport bayiririmba. izakina, ngo ntuzayo umunsi Rayon Sport izakina ntuzayobera, ntuzumva akagoma karirimba. Ako kagoma urakiteguye? Ba, nta kagoma, ntako. Urataba bagafashe mu mutwe. Ahubwo ibyishimo byabo barabikomeza, baze kureba match aho Rayon yabigaragurikira i Bugesera. Gahunda ihari. Baraza kuko Ngo hari akantu mwambwiye. Oya, buretse, hari akantu mwambwiye ko baje bitwikiriye amakoti, baza bitwikira amafarari. Kuri iyi nshuro urababona. Abareba koko niba bahari ba nyabo, bakaba bumva ko ari benshi koko nkuko babivuga, nibaze kuri stade. Ariko batwitwikiriye utuntu tw'udukoti. Gakire yambwiye ati itike ya 20 irihe ngo mbe nyiguze ubu? Oya, biraza kujya muri système vuba aha, baraza Yego, kubimenya. Ariko babe bamenye amakuru ko ari 3, 5 na 20. Hanyuma kugira ngo nkumvishe ibyo nshaka kubwira, banza nkinire iryo jwi. Mbere y'uko rikina urishyiramo, nkubwira akantu kamwe. Mubwire. Abareyo bavuze bati Urindira, Bibiliya Ngabo, hari ngo utuntu ushaka gushyiraho nyuma? ngo Bible yatsinze umukino, barazana kantike, igitabo cy'indirimbo. Mwana igihe Umva mubwire. Wumva, banza unyumve. Ariko uri kuvuga ngo ibyo bintu wagira ngo Gasogi ije muri fazari. Gasogi imaze imyaka ingahe mu cyiciro cya mbere? Uyu ni uwa gatatu uri gukina imaze None se itatu. ntisanzwe igaragurika imbere ya Rayon? Gute se? Birakomeye. Igaraguritse ryari ni inshuro nemera ko Gasogi yatsinzwe. Ngo bugemera none se Ni imwe. Ibyo bigiye ko Izindi zose ni za zindi zirimo ba Sayidi n'izindi twagiye dukomozaho mu gihe cyashize. Ariko igitego cya Sugira avuye muri APR ku munota nka 60 na kangahe, iriya nshuro yo Gasogi yatsinzwe na izindi zose habaga harimo izindi mpamvu. Anese mbona ko abantu abafana bariyo bazajya mu Bugesera bazata bamwenyura, ahubwo bari dore ukuntu gahunda imeze. Nta kumwenyura. Abari ndabasaba ko kubera bazaba batsinze avec manière. Nta manière. Bazagenda n'amaguru kuva mu Bugesera akagera Kigali. Reka. Urabatangiye kubona ko bashaka kumanuka ngo bahanganye witwa APR ibitego bishaka kuzakora. Ibitego baratangira kubitsinda. Kamwereke ngabo ikindi kintu kindi sibyo? Ubu KNC kuri inshuro muri iyo myaka 3 waruvuze none afite amaboko. Je uri kunyumva? Iyo Rayon Sport uvuga nayo wenda ifite amaboko simbizi. Ariko KNC kuva azamutse muri iyo myaka 3 ikipe yagiye ikura mu bafana, ikura mu bantu batandukanye, muri ayo maboko afite harimo namwe. Ariko mureka gute kandi Matice gufitiye ubutumwa? Matice ntabwo afite. Matice atiki? Matice. Yes. Uwitwa Fils Kabera ngo yemera ko wamutsinze rimwe kuva yabaho Gasogi. Intsinzi nemera ni imwe. Igitego cya Sugira avuye muri APR. Ahandi ngo wagiye umwiba. Ahandi harimo Sayidi kuri stade Amahoro bongeye iminota 3. Reka tumwumve nk'umunota umwe. Niyitegura iyindi muri weekend. Kubera ko Rayon Sport turi muri gahunda yo kwisubiza ibyacu. Watwaye amanota igihe cyacu cyo kwisubiza ibyacu. Kabera tegure match ikurikiraho. Gasogi muri iyi minsi imeze nka wa mwana w'umuhungu cyangwa se w'umukobwa ugeze muri ya myaka ya 16 iryoha ariko abatangiye kugenda agaragaza utuntu tw'utugeso tw'ubukuru. Rimwe na rimwe rero iyo umubyeyi adafatiranye hakiri kare usanga umwana ahita none se ntabwo mushaka ko abantu bakura, usanga umwana akura agakura nabi agatangira no kujya yubahuka abakuru. Hanyuma Matici abafana bawe barahari bazaza cyangwa bafite ubwoba bw'ibyababayeho muri Fazare? Twe turi muri gahunda yo kwisubiza ibyacu, twisubiza ibyacu. Oya barahari ahubwo Mati abafana ba Rayon Sport twe twingingwa turi muri gahunda nziza yo gutwara igikombe cya shampiyona. Ni ukuvuga ngo na Gasogi nirimo ni amakipe 5 ngira ngo umwaka muri Fazare twatakaje amanota kuri ayo makipe yose amanota 13. So ubu ni ukuvuga ngo mu manota 15 twatakaje kuri ayo makipe tumaze kugaruza amanota 8. Muracyari mu rugendo. Amanota 8. Icyo ndi kuvuga sinzi niba iyo mibare murimo kuyumva. Ni ukuvuga ngo Musanze yari yarankuyeho amanota 3, Mukura inkuraho 1, Kiyovu intwara 3, APR intwara 3 na Gasogi intwara 3. Ni ukuvuga ngo nari maze gutakaza nibura amanota agera muri 13. Nari nabonye iminota rimwe ryonyine 18, inota rimwe ryonyine rya Mukura. None urimo urayakusanya urakurikizaho Gasogi. Muyobara Gasogi ntuyashyiremo 3, yakuremo match ikurikiyeho. Kugira ngo utware igikombe cya shampiyona ni uko ubanza kugaruza amanota watakaje utsinda bo muhanganye. Ubu ni ukuvuga ngo turataka nibura ikosa ryabaye kuri Mukura banyibye ari 3 nayo nayagaruye. Ubu nagagombye kuba nibura amanota 13 ariko nta kibazo. Reka Mati turimo turagusaba umwanya uzaze muri iki cyumweru tubiganireho neza turi kumwe ku manywa y'ihangu nkayo. Ubundi se yaje ejo. Sawa nibyo. Noneho sasa Matici yavuze bitwa byumvishe n'imwe turi kugenda yirukanka. Igihe cyo ni kimwe imihigo n'imigabo n'imigambi ni byose. Abareba bati hari umureyo ukomeye cyane amaze igihe kinini cyane yitwa Patience akora ara mu Gatsata aravuze ati Fils we amafaranga yo turayaguha pe ariko amanota yo rwose ntacyo nkwijeje. Reka ibyo amafaranga nta kintu bivuze twe turi kureba igikombe cya shampiyona aho uri kuzana iby'amafaranga.